Ubu naguta kajwiga, dore ibyo wigeze. Abagore ngo babahaye ijambo iriheze ko nanaguta buriya si ureba aho kugira ngo usanga akanyota muri gereza. Ibyo mwigeze ngo njyewe urambuza uburenganzira bwanjye, nemerewe kunywa izo nshaka no kujya aho nshaka. Reka ngukocore ngo bamfunge. Ufunga ntabwo ari ufungura we, ubu njyewe nahita mwica neza yo kuvuga mubwire. Reka maze mvuge na Muteka. Muteka, njyewe ibintu tutazumvikana na rimwe na rizima, umudugudu arabanza gukora ku mutwe. Twese badutoreye umunsi umwe rimwe na rizima, gute ibibazo byose bigira kure? Ibibazo se bigenda gute? Njya mu nteko ngasanga iby'amarondo, iby'amasibo, iby'iki, ubundi umaze iki mu mudugudu? Oya, bitavuze ko ntayobora mudugudu, ndayobora, ahubwo menya abaturage tuyoboye. Wabaye raporo? Raporo nicyo kibazo ngo ni igihari rero, raporo washyize mu nzu iwawe uzazinzanire muri aho duhereye imbere genda. Ariko mudugudu aha se n'ukuri kumubwira we ibyo bireke genda. Uzi ibintu bazana bariya? Ukunda kubera nanjye iyo ndageze aho hose baranabyihorera. Niko cyane wowe wanjye rwose, biriya byose bazanabyirukana urumva, ariko wowe uri uwanjye, nta kintu na kimwe bakora kugira ngo mve mu nzara. Nsoma kwita amashami, nsoma kwita amashami akana, umva ntacyo ntazakora na kimwe ngo nsoma kwita.